Nimunyemerere mbashimire cyane kuba mukomeje gukurikirana ubutumwa bukubiye muri iki gitabo cya Dieudonné d'Amour. Ushaka inka aryama nkazo, ushaka ubukire arara ubusa. Iki ni igitabo rero turimo turabasomera, nkaba mbifuriza kuryoherwa n'ubutumwa bukubiye muri iki gice gikurikira. Muri kumwe n'Uwiringiyimana Patience. Igihe icyo ari cyo cyose ushobora gusimbuza igitekerezo kibi cyiza. Ibi ni uburenganzira bwawe kandi ntawe ushobora kukubangamira mu mahitamo yawe. Uko utekereza nuko wiyumvisha ibintu, uko ukora ibintu nuko ufata imyanzuro, iteka biba byatanzwe n'amahitamo wagize. Kunezerwa cyangwa kugira agahinda, kugira ubuzima cyangwa gucya ku maso, kwishima cyangwa kwiheba, ibyo byose bikubaho ari uko wabihisemo, wabihaye umwanya muri wowe. Iyo ukoresha ukuri gufututse, umutima wawe uhora mu gitereko kandi ukaguma mu murongo w'ibigushishikaje kandi wifuza. Ushobora guhitamo gutungisha ubwenge bwawe ubutumwa bufututse bugira icyo bukungura mu buzima, aho guheranwa n'ibigukururira umubabaro ndetse n'agahinda. Iyo ukoresha ukuri bigufasha kugenzura no guteza imbere imyitwarire yawe mu bandi. Ushobora gukumira ibitekerezo bibi igihe cyose ukabisimbuza ibitekerezo bikuganisha ku ntego wiyemeje. Nk'uko nabivuze haruguru rero, ibi ni uburenganzira bwawe guhitamo icyo ushaka, ni wowe ubikora, nta wundi ubigufashamo. Waba ubizi cyangwa utabizi, ingaruka z'amahitamo yawe nizo zikugize uwo uri ubu. Gukumira ibitekerezo bibi. Ubuzima ni uruhererekane rw'ibibazo by'urudaca. Hari igihe ubuzima bw'umuntu buba bwuzuyemo ibibazo bitagira urugero, byaba ibyoroheje cyangwa ibikomeye. Iyo ubihaye umwanya, ibyo bibazo byiganza mu bitekerezo byawe, akaba ari byo bishishikaza ubwenge bwawe. Iyo utarebye neza rero, uko urushaho gutekereza ku bibazo ufite, ni nako urushaho kugira imyitwarire idahwitse ndetse no gutekereza ibibi gusa. Iyi myitwarire idahwitse rero ushobora kuyikemuza guha agaciro intego nshyashya wiyemeje kuruta ibyo bindi. Igihe cyose yagize ikikubuza amahoro n'amahwemo, jya ugihimisha kwibanda ku ntego zawe, cyane cyane izo ubona zigushishikaje kurusha izindi. Jya wibanda ku ntego yawe ku buryo bw'umwihariko kandi ukoresha ukuri kw'indagihe y'ubukungu nk'uko nabikweretse haruguru. Muri wowe ujye uvuga kandi urangwe n'ibyo wishimira. Urinde ubwenge bwawe ibitagufitiye umumaro. Igihe icyo ari cyo cyose uhuye n'ikibazo iki n'iki, jya wiha umurongo ngenderwaho utekereza uko wagikemura kuruta guheranwa nacyo. Ntugatinde ku kibazo cyangwa ngo utekereze kuri nyirabayazana cyangwa se ngo wicuze impamvu iki n'iki kitakozwe ku buryo ubu n'ubu. Ahubwo ujye utekereza ku mutima w'igisubizo ndetse n'icyo wakora uyu munsi ngo ugire icyo uhindura. Mu gutekereza icyakorwa, ubwonko bwawe buratuza kandi bugakenguza, ugahinduka igisubizo cyubaka. Ugahita ubona ko ufite ubushobozi n'imbaraga zo gutwara ubuzima bwawe aho ushaka. Icyo gihe rero uba uvuye ibuzimu ugiye ibuntu. Ahanini ibi byose bigusaba kwibuka ingorane cyangwa se ibihe byose wanyuzemo mu bihe byatambutse. Ibitekerezo byubaka biva mu gutekereza ku ntego zawe ndetse no gushaka icyo wakabaye ukora kugira ngo izo ntego zigerweho ku buryo bwihuse. Ushobora no kwisunga rya hame ryo gusimbuza ibibi byiza kugira ngo utekereze ejo hazaza hawe mu mwanya w'ibyahise. Reba aho ujya kurusha aho uva. Tekereza ku buzima ufite, intego n'ibishoboka byose biri mu cyerekezo urimo. Inzozi n'icyerekezo ufite bibi bitanga icyizere kandi biguteza imbere. Mu gihe utekereza utyo rero, ntiwabona uko utekereza ibigusubiza inyuma. Ushobora nanone kwifashisha rya tegeko ry'isimbuza mu gihe ushishikajwe n'intego zawe ndetse n'imirimo igufitiye umumaro ku buryo utabona umwanya wo kwita ku bindi. Icyo umuntu yatsindagira aha ngaha ni umwete mu kazi. Nakunze cyane interuro igira iti, ngomba guha igihe akazi kurusha kujya mu bitampaye agaciro. Iyo witangiye akazi, impungenge wari ufite zirazimira, kandi icyo ubibye ni nacyo usarura. Iyo ufashe umwanya wawe ukirirwa ku mbuga nkoranyambaga, ni ukuvuga nyine social media, ukora ibyo bita chat n'abagabo cyangwa se abagore batandukanye ubabeshya ko bakunda, wibaza ko uzasarura iki ku iherezo? Igihe cyawe uzaba warataye se? Abantu uzaba warabeshye se? Aha ndakugira inama wowe ukiri umusore cyangwa se inkumi, gusimbuza ibitagufitiye akamaro ukabisimbuza ibizakuzanira inyungu mu gihe kizaza. Icyo wibonamo nicyo uba cyo. Niba wibonamo umukene uzaba umukene, niba wibonamo umukire uzaba umukire. Ubushobozi wifitemo mu bijyanye n'intego zawe z'ejo hazaza ndetse no kwibonamo uwo ushaka kuzaba we, ni zimwe mu mbaraga zikugeza ku cyo wiyemeje, zikaguha amahirwe n'intsinzi idasubirwaho.
Kugira ngo uronke imbaraga zishoboka muri ubwo bubasha wiyumvamo, ugomba gukomeza gutungisha ubwenge bwawe isura nziza irushaho kukugira uwo wifuza kuba we no kugushyira mu buzima wifuza kubaho. Intangiriro y'ubuzima bwiza ni uko ibitekerezo byawe birushaho kuba byiza. Iyo uganirije abantu batanezerewe ukababaza icyo bibaza, usanga ahanini baba batekereza ku bibazo byabo, bagatekereza cyane ku nyemezabuguzi bagomba kwishyura, ku mibanire n'abandi idahwitse ndetse no ku ngorane ziri mu buzima bwabo. Uzasanga bifuriza abandi kubaho nabi, kugira ishyari no kutanezezwa no ko mugenzi wabo yakoze igikorwa cyiza. Uzasanga igihe cyose babona ibintu bibi kuri buri kintu. Nyamara waganira n'abakire cyangwa se abantu biyubatse, ugasanga bo batekereza bakanavuga ibyo bifuza kuba byo, ibyo bashaka gukora n'ibyo bifuza gutunga. Bimiriza imbere intambwe z'ibikorwa byihariye kugira ngo bagere ku byo bifuza. Bahora bashishikajwe cyane nuko bazamera umunsi intego zabo zagezweho ndetse n'igihe inzozi zabo zabaye impamo. Usanga kandi bashimishwa nuko bagenzi babo bateye imbere, baramenye ko ibintu biryoha ari uko bisangiwe. Uzasanga ari abantu bagisha inama kandi bakagira abandi inama nziza. Hari ubumenyi bushyashya kandi bufite icyo bukumariye. Rimwe mu mabanga yo kwiga ubumenyi ubwo ari bwo bwose ni ukwiyumvisha mu bwenge bwose icyo ubwo bumenyi buzakumarira. Rimwe mu mabanga yo kuba indashyikirwa mu mukino uyu n'uyu ni uko ubonamo kuruhuka kandi ukiyumvamo ko ushaka kuwunoza. Rimwe mu mfunguzo z'ubuzima bwiza ni ukwiyumvisha mu bwenge bwawe umubiri wifuza kugira igihe uzaba uri agashanana, ugororotse kandi uryoheye ijisho. Igihe kinini mu kwigirira icyizere ugihabwa nuko wibonamo icyo cyizere kandi ukumva ko kigufitiye akamaro mu buzima bwawe. Guha ubwenge amategeko akwiriye. Ibyo ubwonko bwawe butekereza ni nk'aho ariko kuri wiyumvamo. Uko kuri kwemerwa n'indiba y'ubwenge bwawe nk'amategeko ihabwa, hanyuma ya ndiba y'ubwonko ikagerageza kuyahindura ukuri. Cyakora kuvugisha ukuri no kukwiyumvisha mu bwenge byombi birajyana. Byombi biragushyigikira cyangwa se bikakurwanya. Byombi kandi bituma haboneka icyo wifuza cyangwa utifuza. Byombi kandi niko biguha ibitekerezo byiza cyangwa bibi uhorana. Ikibazo abenshi bagira ni uko mu gitondo batekereza ku mafaranga bifuza gukorera, nyuma ya saa sita bagatekereza ku bibazo by'ubukungu bafite, naho ku mugoroba bakajya imuhira bagahangayikishwa n'inyemezabuguzi bagomba kwishyura. Mbese bagomba bahereza ubwonko bwabo ubutumwa buteye impagarara kandi buvuguruzanya, bikamera nko guha umushoferi wa tagisi amabwiriza anyuranye kuri buri korosi. Ikiva muri ibi bintu rero nuko mwene abo bantu batera imbere gake kandi bagasubira inyuma cyane. Mu gihe gikwiriye ubona ntaho bavuye nta naho bageze. Shyira mu bwenge bwawe ishusho y'ikigushamaje. Kugira ngo uryoherwe n'ibyo bamwe bita amahirwe kandi wireme ejo hazaza, ugomba gukoresha 100% ingufu nyakuri z'itegeko rya rukuruzi. Ugomba gukoresha iri tegeko kugira ngo winjize mu buzima bwawe abantu n'ibintu ukuye hirya no hino, ubona byagufasha ku ntego wiyemeje. Ugomba gukomeza kwemeza kwiyumvisha mu bwenge ndetse no gukora mu buryo burambye ibyo wifuza, ukarinda ubwenge bwawe ibitagufitiye umumaro. Uguha imbaraga ubushobozi bwawe ni ukwiyumvisha ibintu mu bwenge bwawe ndetse no kubyemeza. Ni ukugura ibinyamakuru bigaragaza amashusho y'inzu, imodoka, imyambaro, ibikoresho byo mu rugo cyangwa se mu biro aho basohokera n'ibindi wumva ko watanga igihe kimwe. Ibyo bishushanyo rero urabitaka ukabyomeka hirya no hino mu nzu yawe no mu biro byawe, ugakomeza kujya ubitekereza ukanabyibazaho. Njye n'uwari umufasha wanjye mu mwaka wa 2007 dutangira kungurana ibitekerezo ku nzu yari inzozi zacu, twaguze kandi dusoma buri kinyamakuru kibaho gishoboka kivuga ku byerekeranye n'amazu meza. Mu mpera z'icyumweru twarikoraga tugasura amazu meza nahenze yabaga akenewe kugurishwa mu gace dutuyemo. Twarayazungurukaga kuva ku ya mbere kugeza ku ya nyuma, tukirebera ubwiza bwayo butandukanye tukumva turabikunze. Twakoze ingendo ndende tunaganira kenshi ko twifuza ko inzu yacu yaba imeze. Twakoze urutonde rwa buri kintu cyiza twumva ko inzu yacu igomba kuba ifite mu gihe tumaze kuyibona bigenda neza. Mu gihe kitageze ku myaka 3 twavuye mu nzu twari dutuyemo tujya gukodesha indi nzu ngo tubike amafaranga ahagije yo kuzagura ya nzu imeze neza. Kera kabaye rero twaguze inzu tugura n'indi nziza duhesheje icyubahiro mu buryo bwose. Mu bintu 15 twifuzaga ko inzu yacu yaba ifite, iyo twaguze yari ifite 12. Inzu yacu rero yabaye ishusho y'icyitegererezo twari tumaranye mu bwenge bwacu cyangwa se mu mutwe wacu.
ngira ngo ahari ikintu gihimbaje wakongera mu kwemeza no kwiyumvisha ikintu mu bwenge bwawe, nk'uko umuntu yongera urusenda cyangwa se umunyu mu biryo kugira ngo bimuryohere, nawe wongera amarangamutima feelings cyangwa se emotions mu magambo yawe ndetse no mu mashusho ufite mu bwonko bwawe bidahinduka. Itegeko ryo kwesa imihigo rivuga ko iyo ufashe igitekerezo ukagikuba n'amarangamutima bitanga ukuri. Igitekerezo gukuba amarangamutima bihwanye n'ukuri. Igitekerezo cyangwa ishusho y'ikintu wiyemeje kugeraho dukubye n'amarangamutima wifuza kuzageraho byerekana umuvuduko cyangwa igihe intego wiyemeje izagerwaho cyangwa imbaraga izagenderaho. Uko urushaho kwinjiza intego mu marangamutima, uko urushaho kuyemeza no kuyishushanyamo mu bwonko bwawe, ni nako harushaho kuboneka imbaraga zinjiza mu ndiba y'ubwenge nk'igitekerezo, hanyuma indiba y'ubwenge ikayishyira mu bikorwa mu buryo bwihuse. Iyo ugurumanamo icyifuzo cy'intego iyi n'iyi, wishakamo imbaraga zituma ushishikara kandi ukiyemeza kuyigeraho, bityo za mbaraga zikagushoboza kwigizaho inzitizi iyo ari yo yose yakubuza kubigeraho. Ubusanzwe igitekerezo kibyara igikorwa, igikorwa kikabyara igitekerezo. Itegeko ryo kwisubiraho rifite imbaraga wakwifashisha utegura ubuzima bwawe. Risobanura amahirwe ashobora kugaragara kurusha ayandi kandi rimaze imyaka n'imyaniko rizwi. Ryigishijwe n'abarimu b'ibihangange batari bake uko amasekuruza yagiye asimburana. Mu by'ukuri niryo pfundo ry'ukwemera kandi niryo hame ry'ukwemera amadini yose yubakiyeho. William James akirivumbura mu mwaka w'1905 yaragize ati, nk'uko amarangamutima byari ibikorwa bihamye, ni nako ibikorwa bibyara amarangamutima ahamye ashingiye kuri ibyo bikorwa. Ibi bisobanuye ko ushobora kwicira inzira wiyumvisha rwose iyo nzira wifuza. Ushobora gutegeka indiba y'ubwenge bwawe ikitwara nk'aho wari usanganywe ingeso n'imico ikuranga wifuza. Icyo gihe nibwo indiba y'ubwenge bwawe izabyara amarangamutima n'ingufu bihamye bigaragarira mu magambo n'imyitwarire byawe. Reka tuvuge wenda kuri umucuruzi, birashoboka ko waramuka wumva utameze neza kubera ibibazo ibi n'ibi. Ushobora kuba umugore cyangwa se umugabo wawe arwaye cyangwa se barakwambuye, ukumva udashamajwe cyangwa udashishikariye kujya ku kazi kawe, guhamagara abakiriya bawe cyangwa se kujya kuri banki yawe. Nyamara iyo uhinduye imyumvire yawe ukiyubakamo ubushake, icyizere kandi ufite icyo ugambiriye, mu gihe gito cyane utangira kubona inzira nyakuri uri bukoreremo. Icyo gihe rero wumva unezerewe kandi ubasha kugira ibyo ugenzura, ubona ko ibyiza biri imbere kandi ko bitanga umusaruro. Ibibazo bibona nk'ibintu ugomba gucamo kandi ukabibonera ibisubizo. Ibikorwa byawe rero bizabyara amarangamutima ahamye kandi ashingiye kuri ibyo bikorwa. Ngira ngo muzi inshuro umutoza w'ikipe y'umupira w'amaguru acyamura abakinnyi be mu rwambariro igihe abona ko ikipe ye isumbirijwe mu marushanwa. Akenshi abacyamura buri mwanya, ubundi abakinnyi bagasubira mu kibuga bariye karungu ku buryo ugira ngo bari bwigarurire isi yose. Akenshi imyitwarire mishya ishingiye ku kwigirira icyizere ihindura umukino ndetse ikanakurizamo intsinzi. Menya kwiyogeza wowe ubwawe. Ushobora ubungubu kuba umufana wawe ubwawe, wiyogeza, kwiganiriza mu buryo bwiza kandi bushimishije, ukongeraho gukora nk'aho wabaye wa wundi wifuza kuba nka wa wundi watsinze igitego. Tekereza ko uri umunyakuri, wishimye, usabana ndetse unakunzwe. Tembera uvuge kandi unakore nk'aho uri wa wundi wifuza kuba. Niba utabizi, itegereza umuntu w'icyitegererezo cyawe, umusure urebe uko avuga, uko akora, maze umwigane. Fata neza uwo muhuye wese nk'aho wabonye igihembo cy'umuntu w'indashyikirwa mu rugamba rwawe cyangwa se watsinze abandi ibitego byinshi. Uzashimishwa n'uburyo uziyumva umeze neza mu gihe gito utatekerezaga kandi intsinzi yawe utarayigeraho. Shakisha mbere na mbere gusobanukirwa. Mu mibanire yawe n'abandi, icya mbere cy'ibanze mu bukire bwawe ni ireme ry'imibanire yawe n'abandi ndetse n'uburyo mushyikirana. Ibyo bikavuga ko ugomba kubanza kumenya uko abandi batekereza, babayeho, ibibashimishije cyangwa ibibababaje. Shakisha mbere na mbere gusobanukirwa cyangwa se kumva, hanyuma nawe wumvwe n'abandi nyuma. Kimwe mu byihutirwa cyane kugira ngo utsinde amasonisoni cyangwa se ibimwaro cyangwa se umutekano muke ushobora guhura nawo ni ukubaza ibibazo abandi, hanyuma ukagerageza kumva no gusobanukirwa ukuri kwabo n'icyo bagamije. Iyo bavuga ugomba kwicara witonze ukumva ibisubizo byabo. Baza neza ibibazo byawe kandi usuzume ko byumviswe.
nyuma usubiremo neza ibyo bavuze kugira ngo wizere neza ko wabyumvise. Wari uzi ko buri wese ikibazo cye cya mbere ari ese unyitayeho cyangwa urankurikiye? Ubundi kwereka umuntu ko umuteze amatwi byerekana ko umwitayeho kandi umukunze. Abantu benshi bahugira mu bintu byabo ubwabo ntibagire umwanya bagenera abandi. Iyo udakora nkabo ariko ukabana nabo ugerageza kumva ibibazo byabo n'icyo bagamije. Ubabaza ibibazo kandi wumva ibyo bavuga, bazagukunda kandi bagerageze gufatanya nawe. Bazagufungurira imiryango kandi bakugurira ibyo uzabucuruza byose cyangwa bagukorere ibyo uzabasaba byose. Hesha agaciro bagenzi bawe. Iyo uvuga ukanakora ibintu bituma abantu bumva bamerewe neza, nabo bashaka ko ubiyumvamo, bagushimisha kandi ukamererwa neza nawe. Icyo abantu bifuza kurusha ibindi ni ukumva ko ari ingirakamaro, ko bafite agaciro kuri wowe kandi ko bakunda. Bahora bashaka kumva ko ibyo bakora cyangwa se bagukorera mu by'ukuri bifite icyo bimaze. Bahora bashaka kumenya agaciro kabo. Akazi kawe rero ni ukubibabwira igihe cyose muri kumwe. Nuko nawe uba ushaka ko bakubaha birenzeho kurusha ibindi bintu byose, nawe ugomba kubaha agaciro kandi ukabitaho. Kuko umuntu wese muhura nawe aba ashaka nk'ibyo ushaka. Niba kandi ukeneye ko rubanda bakuvuga amagambo aguhesha icyubahiro, nawe gerageza kubigenza gutyo kubw'icyubahiro cyabo. Abantu bagukunda cyane nawe niba abandi uba warahaye agaciro ugatuma biyumvamo urukundo. Nanone abantu ukunda cyane wowe kurusha abandi niba abandi nawe baguha agaciro ukumva ko wishimye igihe cyose uri kumwe nabo. Kuri buri muntu wese uhura nawe shaka icyo wamubwira ku buryo yitekerezaho neza. Urwo ni urufunguzo rw'imibanire ihebuje y'abantu. Fata umwanzuro wo kuba umuntu ufite imyitwarire myiza igihe cyose uri kumwe n'abantu. Mu gihe cyose muri kumwe buri wese ajya kuvaho yishimye. Uko byamera kose fata ibyemezo ko ntawe uzatera impagarara mu buzima bwe cyangwa ngo umwongerere ibibazo mu byo yari afite. Niba udashobora kuvuga neza ntukagire icyo uvuga na kimwe. Burya guceceka bifite agaciro cyane. Nubwo waba ufite ikibazo kidasanzwe, ni byiza cyane kuri wowe gutangira ubaza ikibazo cyo kugufasha aho kugira ngo ujore uwo muhuye. Iteka tujye tureba n'iruhande rwacu, ureba iruhande rwawe. Uburyo ureba iruhande rwawe bushobora kugufasha cyangwa se bukakugusha. Ukugaragara kwawe ni intsinzi ikomeye cyane itanga umusanzu ukomeye mu mahirwe yawe. Rimwe na rimwe ishusho yawe ishobora kujya cyangwa kugwa mu bihe bibi by'imibanire yawe n'abandi. Burya abantu barareba cyane, icyo batabonye barakiyimbira. Ngira ngo warabyumvise, biravugwa ko udashobora guhabwa amahirwe ya kabiri yo kwigaragaza neza bwa mbere, icyo bita first impression. Abantu bahora bavangura bakanaca n'imanza zabo bahuye bwa mbere, bagerageza kureba niba bafite akamaro cyangwa se niba ntako. Ibi bikorwa kenshi tutabizi kuko ubwonko bwacu buhora bwiruka. Ibi bikorwa biba bitunguranye, ntabwo tuba twabimenyeshejwe. Nyamara kenshi dufata icyemezo cy'ako kanya iyo duhuye n'umuntu bwa mbere. Nyuma gato cya cyemezo cya mbere kigira ingaruka mbi cyane ku bitekerezo n'imyumvire yacu kuri wa muntu. Ubushakashatsi bwerekanye ko rubanda berekeza ibitekerezo byabo kuri wowe mu masegonda ane ya mbere. Imitekerereze ya buri muntu imeze nk'isima ikayuka cyangwa se yuma vuba cyane. Noneho ya masegonda ane ya mbere agatuma hibuka igikorwa cya mbere. Ya sima yakamutse n'ibigize byose mu masegonda 30, na nyuma yayo uwakwitegereje azakurikira ibikwerekeyeho kugira ngo atange ibisobanuro ku byagutekerejeho akikubona. Kubera uburyo ibitekerezo bya muntu biremye, rubanda bakoresha uburyo bwatoranyijwe bakirengagiza cyangwa se bakajugunya ingiro idafashije bakurikije ibyo bahisemo kwemera. Abantu bageze ku ntego zabo ni abafashe ibintu byose bibakikije bakemeza kugira icyo babikoraho batabiteze ku mahirwe. Bashyira ibitekerezo byabo mu gutegura uko bagomba kubonwa n'abandi. Bigana ubushobozi, donc biga bitonze bakigira ku bandi bakire ndetse bakanabashima babataka. Bitegerezanya ubushishozi abantu bagezweho mu byo bakora maze bagaharanira kumera neza nkabo. Mu Kinyarwanda baravuga bati ibisa birasabirana, bakongera bati abaturanyi babyarana abana basa. Uzabibona nugera mu rwego rwo hejuru mu buzima bwawe no ku murimo wawe. Uzabona yuko abantu bafite ubwo buzima baboneka neza kurusha abafite ubuzima bwo mu rwego rwo hasi. Abakire bashobora kumenyera abandi mu ruhame cyangwa se mu kivunge cy'abantu, nk'uko inyoni z'ubwoko bumwe zimenywa na zene wazo. Abantu nabo bari mu rwego rumwe bigaragazwa n'imyambarire yabo, imiturire ndetse n'imibereho yabo. Kubera ingufu ndatsimburwa z'itegeko rya rukuruzi, abantu bameze kimwe cyangwa se abantu basa barasabana, ari mu mibereho no muri business.
ibisa rero birasabirana kandi gaburya ngo amaboko atareshya ntaramukanya. Abantu bahuje urwego rw'ubukungu mu kigo cyangwa se mu murimo runaka usanga basenyera umugozi umwe. Niba ushaka gukorana n'abantu bo mu rwego rwo hejuru, ambara nkabo ujya aho bahurira. Niba ushaka kuboneka nk'umuntu bizera, ambara kandi ugaragare nk'umuntu wifitiye icyizere kandi bakwizere koko. Imyambarire rero ikwiriye mu kazi. Inzobere nyinshi zakoze ubushakashatsi ku bantu bakomeye bagendeye ku myambarire yabo mu bihe bitandukanye. Ibi babikoze kugira ngo bamenye neza amabara aya n'aya yambarwa mu gihe iki n'iki, ku buryo ashobora gutuma abantu bakugirira icyizere cyangwa se bakagukoresha. Amabara nyayo y'imyambaro y'akazi cyangwa se muri business ku bagabo ni ubururu bukeye, ikijuju kijimye ndetse n'umuhondo ukeye rimwe na rimwe. Aya kandi akaba ariyo mabara y'ukuri ku bagore. Byongeye kandi abagore bakunda kwambara icyatsi kijimye. Abagabo bagomba kwambara amashati y'umweru cyangwa se y'amabara akeye hamwe n'amakaruvati yorohereye, byose bigahurizwa hamwe n'ibara ry'ikote. Abagore bo bagomba kwambara buri gihe amabara y'ingenzi yuzuzanya bigendanye n'imyenda bambaye. Abagore n'abagabo bombi bagomba kwambara inkweto z'agaciro gahanitse kandi zihanagurwa. Ubu ni bwo buryo bwemewe ku bagabo no ku bagore bwo gusirimuka muri buri rwego rwemewe rw'ibigo by'akazi cyangwa se mu masosiyete. Niba ushaka gutwara ikamyo ugomba kugira ubwanwa kandi ukambara imyenda ituma wumva wicaye neza kandi ufite isuku. Ni byiza ko wakwambara ikositimu. Niba wifuza kuba umunyamahirwe mu kazi kawe, ugomba kugira umusatsi usanzwe karemano n'isura ikeye. Ushaka Inka Aryama Nkazo, ushaka ubukire arara ubusa. Iki nicyo gitabo turimo turasoma, igitabo cyanditswe na Dieudonné d'Amour.